Nizere ko mumeze neza mwese bakunzi ba Hot 250 TV yakwizewe. Kuri uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo wategura umuceri. Nababwiye ko guteka umuceri birimo uburyo butandukanye cyangwa se amoko atandukanye y'umuceri. Uyu munsi rero tugiye guteka umuceri ufite umwihariko w'uko urimo ikigori n'amagi. Umuceri rero ukarushaho kuryoha. Izindi ni imboga dushyiramo ariko ni umwihariko wo kuba urimo ikigori n'amagi, hanyuma rero umuceri wawe ugatubuka kandi ukarushaho kuryoha. Nitwa Isabella Dusengimana, reka mbaye ikaze mwese abamaze gukanda kuri subscribe. Ndabashimira cyane by'umwihariko namwe rero mugiye kureba iyi video bwa mbere mutarakanda kuri subscribe, reka nizere ko mugiye kuyikandaho. Ikaze. Mu gutegura rero uyu muceri turakenera by'umwihariko imiteja nk'imboga turi buze gushyira muri uyu muceri. Dukenere karoti, nazo turazikenera. Dukenere puwavuro, ndetse dukenere n'igitunguru cy'umutuku. Ubwo umwihariko w'uyu muceri ni uko turashyiramo amagi, ndetse dushyiremo n'ikigori. Ikigori ni ikigori gisanzwe kibisi, nabanje gutogosa kugira ngo gishye. Mu gutangira rero, kugira ngo bize kugenda neza, turahera kuri uyu umuceri. Umuceri nyine nawo ugomba kuba uwufite. Tugiye kuwuronga rero, twamaze kuwutora neza, tugiye kuwuronga. Turawuronga mu mazi menshi kugira ngo niba hari n'utwanda turimo tuvemo. Nitumara kuwuronga tukabona ko ukeye, turawukura muri ayo mazi tuwushyira mu gasorori. Hano umuceri ubukeye. Umuceri rero tumaze kuwutunganya neza, turakurikizaho gushyiramo ya magi. Turayamenera muri uyu muceri cyangwa se kugira ngo bize kuba byiza, amagi turabanza tuyakoroge ku ruhande. Kurikizaho rero kuyakoroga ubone ko anoze. Nurangiza urafata wa muceri umenemo ya magi umaze gukoroga, hanyuma uvange n'uyu muceri, urahita ubona ko uhindura ibara. Uvuge ko umuceri ari mubisi. Iyo ubonye wa muceri umaze kwivanga na ya magi, turakurikizaho kujya kuwuteka. Mu gikoni rero ufata isafuriya ukamenamo rwa ruvange rw'amagi n'umuceri, umaze kurushyiramo ukiza mu mpande zose z'isafuriya kugira ngo utaza kwirirwa ugira ikindi kintu ukozamo. Kandi twamaze kuwushyira ku muriro, usukamo amazi rero ari buhishe uyu muceri. Amazi iyo umaze kuyashyiramo, ushyiramo umunyu uribuze gutuma uyu muceri uryoha, ubundi ucane ndetse upfundikire. Mu gihe rero umuceri uri ku ziko utegereje kubira, cya kigori twamaze gutogosa cyahiye turakivungura. Turagiteka muri uriya muceri twakivunguye nk'uko mubibona. Tukavungura ikigori cyose kugeza kirangiye. Yego, tumaze rero kuvungura ikigori, urabona ko dufite ibigori turi buze gushyira muri wa muceri. Turakurikizaho rero no gukata za mboga zindi. Turahera kuri izi karoti tuzikata, ariko tuzikatemo ibice bito bito kugira ngo mu muceri
zize kuba nyine zigaragara neza kandi ubona ko atari binini cyane. Niyo mpamvu rero tugiye kuzikatamo ibice bito bito. Utumbuto abona ko dukase neza. Karoti tumaze kuzikata turazishyira ku ruhande, kandi urabona ko ugenda ukata duto duto, ugakurikizaho gukata n'imiteja. Imiteja nayo rero ugenda ukata duto duto, ntabwo ukata imiteja minini. Mbese urebye ubundi ibijya kumera nk'uko amashaza aba angana. Imiteja nayo ikata mo duto duto gutya, ku buryo n'uri kurya iri funguro atamenya ngo utu ni uduki bashyizemo. Ubona ko umuteja ndi gukata ujya kungana nka cya kigori, ujya kungana nka za karoti twakase. Iyo imaze kuyikata turakuyishyira ku ruhande, dukate n'ibindi birungo cyangwa se n'izindi mboga. Igitunguru nacyo turagikata ku buryo kiza kuba ari gito, kingana na za karoti, kingana na ya miteja twakase. Tugereranya igitunguru uteka muri wa muceri. Ngiki kiraba gihagije, turashyira ku gasahane. Dukate na ya puwavuro. Puwavuro rero nayo turayikata ku buryo haba ari gato, ku buryo zikata nazo zikaza ari ntoya nk'uko twakase ibindi tugiye gushyira muri uriya muceri. Kuzikata turashyira kuri ya miteja kuko amabara yazo ni amwe. Tumaze rero gukata ibyo tugiye gukoresha ndetse tumaze kubitegura. Rero tumaze kubikora, iyo ukunda nk'inyama uzishyiramo cyangwa se ugashyiramo na sosiso umuceri urushaho kuryoha, ariko reka dukoreshe ibi ngibi bishobora kubonwa na buri wese. Dufatishije umuriro, dushyizeho ipanu. Ipanu iyo imaze kumuka usukamo amavuta makeya yo gutekesha, ugategereza ukareka ya mavuta akabanza agashya. Ugategereza amavuta yamara gushya, turashyiramo ibitunguru bigaragure. Ikeze kibanze mire nta kugiye gushya. Hano iyo ubonye cyamaze gufata amavuta turashyiramo ya miteja ndetse na puwavuro tugaragure. Ushyiramo umunyu mukeya muri izi mboga kugira ngo naho haba harimo umunyu. Ushyiramo gake kuko no mu muceri twamaze kuwushyiramo.
ukavanga kugira ngo igitunguru kivange na ya miteja ndetse na puwavuro. Tegereze akanya gato dushyiremo karoti. Za karoti iyo tumaze kuzishyiramo uhita ubona ko ifunguro ryacu riraza kuba risa neza, kubera ko amabara hano ahita ahinduka. Garagura nashira akanyiro turashyiramo cya kigori, n'ibara ry'ikigori turibonyemo. Garagura zacu zibanze zike, ushobora kwita upfundikira kugira ngo zishye neza. Urazimya rero iyo ubonye ko imboga zacu zitangiye gushya. Ku ruhande dufite isafuriya twatetsemo wa muceri urimo n'amagi, biri gutogota ariko ntabwo birashya. Ntabwo birashya, tureka tumenamo rwa ruvange rw'imboga gutya rwose. Se nk'ukwizaho ariko ntuvange, kuko umuceri wahita ushirira, ahubwo turapfundikira dutegereze ko bishya. Umuceri ugashya ndetse ukumuka, yego, na za mboga uhita ubona ko zahiye neza. Turakurikizaho rero noneho kuvanga wa muceri wivange n'izi mboga. Vange umuceri ku buryo ubona ko wivanze n'izi mboga, mbese ukore uruvange rwawo buhoro buhoro kugira ngo umuceri utawunomba gutyo. Ubonamo cya kigori, ubonamo wa muteja ndetse n'amagi n'umuceri. Hano biba bitunganye, turakurikizaho kujya kuwarura. Yego, hanyuma rero ifunguro ryacu ryamaze kuboneka. Umuceri wacu wahiye urimo ibigori ndetse n'amagi, umeze neza cyane, urimo imboga, mbese n'umuceri wujuje intungamubiri bitewe n'ibyo twagiye dushyiramo cyangwa se ibyo twatetsemo. Nk'uko mubibona rero no ku isahane ni umuceri usa neza cyane. Karibu rero ku meza tubanze twumve uko umuceri umeze. Ushatse wakora agasosi ku ruhande ukarisha uyu muceri, uretse ko unashatse rwose wawurya wonyine kandi ukaryoherwa uko imboga zibereyemo. Umuceri w'ubururu, kumva n'ikigori ko kirimo. Umuceri rwose wo mumva uhumura neza, uryoshye cyane. Reka rero mbone rero kubashimira mwese twabanye mu gutegura ifunguro rya none. Mwabonye uburyo bategura umuceri urimo ibigori n'ibirayi, mbese ubundi umuntu yabyita ko ari ifunguro rimwe ariko ririmo amafunguro menshi atandukanye. Nawe uzawutegure wumve ukuntu umeze, wumve no ku buryo uryoshye, uburyo buzakorohera kandi umuceri ushye neza nta kibazo na kimwe kibayeho. Nitwa Isabelle Dusengimana, nkwifurije kandi gukomeza kuryoherwa n'ibiganiro bitandukanye bya Hot 250 TV.